Nagishira mu gaciro. Man, ariko uzipome ibinyomoro. Amaronji, uri kubyumva? Ubu dufatiye amafaranga se yatugana mbega pome. Nije jatsa kuvuga. Man, ni kandi imbuto mani zituma mani unatekereza neza mani. Utekereza se utekereza iteze byo gukoresha iki ko turi mu rugo? Ibitekereza ashaka kubikoresha iki? Hasi none niba fungura guma mu rugo urumva ko na hantu nzaya nge umva nkora he ndagutanga ibitekerezo tuvukanje umva nkora he umva nkora he ubu tuvukanje gutekereza ntago bikira cyangwa guma